Shida Magic. Magufuli yari perezida ushaka cyane cyane kureba ubuzima bw'umuntu wo hasi cyane cyane. Mu bintu yagiyeho bya mbere yarwanye nabyo ambaje ibintu bitatu cy'ambere kuzamura ubuzima bw'umuntu babaye. Niyo mpamvu videos twarazibonye amanywa nijoro atembera mu migi itandukanye. Areba mu byaro bitandukanye ashaka kumenya umukene akagenda akagira iminsi we yicara baza n'ibirego. Ngewe natwaye ikibazo cy'ubutaka bwanje kuri meya wacu ibi nibi kugeza ni isaha ahubwo nako nari mfite barabinyambuye undi nabati nacuruza gutuntu baratuncapura. Agahita ako kanya tumizaho ushinzwe iyo ntara cyangwa se ushinzwe ako karere ushinzwe uwo murenge ngwino kurikirana ikibazo zana amafaranga y'umuntu nona kandi we ni fire nako kanya ntabyo kuvuga ngo reka ngende maze bigira ako kanya zana amafaranga rimwe na rimwe niyo yazaga nta yafite akabwira ministre baraho mwese muteranye teranye turanye ikibazo cy'uyu muntu uwo ni Magufuli umutima yarafite imana niyo yiremera imitima buryo y'abantu buri ruhande rwose rurarize yaba ari abagaturika bari Tanzania abapadiri ba musenyeri barijijwe n'urupfu rw'uyu mugabo ku rwego rurenze yaba ari abayisilamu barijijwe n'urupfu rw'uyu mugabo uyu mugabo si ntabwo burya ni kumwe harabona abonye abandika muri komisi avuga ati abeza burya disi ntibaramba ibintu yakoze muri ya myaka itanu ayoboye wagira ngo ni nk'umuntu disi wari wifitemo akantu bita ilham sign yuko urupfu rwe rushenge rwegereje Shida Magic. Ndagusuje kandi nkwifurije kumererwa neza wowe uri kureba kandi ukurikira gahunda za Chita Magic TV haba inkuru n'ibiganiro bigezweho mu bice bitandukanye by'umwihariko tubagererayo nitwa Julius Chita mbahaye ikaze nk'uko bisanzwe mwebwe mudukurikira muri mu Rwanda aba diaspora hari abarundi n'abarundi kazi muri benshi bakurikira Chita Magic TV twicaye kuri Sainte Famille Hotel hano mu Kiyovu nongeye kwakira Sheikh Ashraf ndayisenga ndabizi mwari mumukumbuye cyane hashize nk'amezi abiri mutamubona ariko gahunda ye kuri YouTube channel yitwa Sheikh Ashraf ndayisenga yaba khutba yaba n'izindi gahunda zitandukanye Sheikh umeze neza turashimira Imana Juma Mubarak sema asante asante nyine nangiye gutora salam ariko ari ntangiye kubyibagirwa kubera umeze neza Sheikh turashimira Imana biragenda akayaga ni keza turahumeka turi bazima turacyabasha kuba twatambuka tukagenda burya nabyo nibyo umuntu aba agomba gushimira iteka kubera ko hari benshi cyane badafite ubwo bushobozi nk'ubwo dufite batabasha kuba banava naho bari ngo bahaguruke ariko twebwe turacyafite uwo mugisha w'Imana wo kuba dushobora no kunyeganyega ni ikintu tugomba gushimira cyane Imana. Juma yagenze gute Sheikh? Yagenze neza cyane. Amaze iminsi utuje cyane twe abantu baragukumbuye cyane abonye n'abantu hari umuntu uri mu Bubiligi yaranditse ati Sheikh ndayisenga yagiye he abantu bagukunda cyane bari barakuzu wari uhugiye mu biki? Yewe maze igihe nanjye nihugiyeho kubera ko burya abahanga niyo bajya bakunda kuvuga ati imbere yo guhuzwa n'iby'abandi ugomba kugenzura niba nawe n'iby'awe ari sawa. Buriya nari narageze muri iki gihugu cy'u Rwanda mu mwaka wa 2020 mu kwezi kwa munani tariki 12 ndavuga nti ngiye kwiha igihe kigera ku mezi nk'atatu yitwa amezi yo gukoramo cyane cyane ibiganiro bifitiye imbaga nyamwinshi akamaro twakoze ibiganiro byinshi urabizi twarakoranye wowe nanagushimira imbere y'abantu ngomba no kuzaguteganyiriza gifite byibura nkaba naye gukizaho nk'umuntu w'agaciro cyane wabashije kungeza kure wari cyo wamfashije mu rugendo rwanjye rw'ibwiriza butumwa ndetse n'umuvandimwe wundi Sabe ku isimbi nawe ngomba kumutegurira impano ikomeye cyane ku biganiro twagiye dukorana burya intumwa y'Imana niyo ivuga muri hadithi iti man la yashkuru an-nasa la yashkuru Allah udashimira umuntu ntashobora no gushimira Imana utabasha gushimira abantu n'Imana ntiyayishimira ubwo rero ngomba gutegura ikintu kimeze nko kubashimira mwembi yaba ari wowe yaba ari Sabe ibi binyamakuru bibiri isimbi na Chita Magic hari n'abandi twagiye dukorana nubwo bo bitigize wenda biba cyane harimo nka Yago hakazana na Freemax ari kiganiro twakoranye nabo na nande wundi harya uri ukora ibiganiro cyane cyane by'abakristo yitwa Sinai TV sinzi ukuntu yitwa bas oya Sinai sinzi ukuntu yitwa njyabona ari ibiganiro cyane cyane byubakiye kuri Bibiliya cyane cyane muri nk'ibinyamakuru bitanu ariko cyane cyane bino bibiri wowe na Sabe twakoranye ibiganiro byinshi twakoranye ibiganiro bigera ku 10 na Sabe dukorana ibiganiro 10 byose hamwe ni ibiganiro 20
kara kazi katoroshye harusha kumva ibyo biganiro akagira ngo umuntu apfa cyane cyane twiyo turi kuvuga ntabwo ari bya biganiro bya showbiz byo kwitera story gusa biba ari ibiganiro by'ibitabo byanditse amateka inyigisho ubumenyi rusange tukagenda rero dusangira cyane cyane ubwo rero abantu nkawe mamura abantu bakomeye cyane njye nkunda kubikubwira ntubyemere mamura abantu bakomeye cyane kubera ko hari ikintu kinini cyane mwamfashije kugeza message ku bantu nubwo iyo message ntabwo wageza ku bantu message muyumveho kimwe ijana ku ijana ariko at least tugerageza kugaragaza uko wemera ntubo hari uwo muhuza hari upinga ariko bikagirira abana kamaro mukwerera igihembo gikomeye cyane guhera yo mwaka wa 2018 sorry guhera mwaka wa 2022 mu kwezi kwa 8 tariki ya 16 z'ukwa 8 mwaka ushize nibwo ninjiye Kigali kugeza itariki ubwo tuvugana nafashe rero nk'amezi atatu icyo gihe ngiye rina cyangwa amezi ane ndavuga nti ngiye gukoramo akazi katoroshye cyane ibintu bifitiye public cyangwa se bifitiye abantu muri rusange akamaro turakora rero guhera mu kwezi kwa 9 ukwezi kwa 10 ukwezi kwa 11 ukwezi kwa 12 natangiye cyane cyane kubura cyane mu kwambere twakoranye ibiganiro ndakeka bice cyane bitarenze na bitatu cyangwa se bibiri mita mvuga ati rekananye mfate pose byibura ya mezi atatu sinzi niba ngo batatu yarakirangira dore ko rimwe na rimwe n'abakurikira cita magic twari tugukumbuye nayo naravuze ati byibura mfate atatu nduke marire n'abandi baze nabo baganiriza abantu twese tuba tugomba gusangira ijambo ariko niyo mpamvu nyine ntabwo umuntu burya yakubwira ati ngwino tuganire ngo wange ndavuga nti reka ngaruke nanone burya tuganiriza abantu yari ngombwa iyo hari ibiganiro turabiganira kandi byubaka societe cyane cyane bidasenya iyi ibintu hari byubaka ni byiza keretse ari bisenya yego Sheikh uyu munsi ntabwo turi buze kugaruka cyane kuri Islam cyangwa se za nyigisho n'undu duha ndivuza ko tuza kugaruka kuri Dr. John Pombe Magufuli wahoze ari perezida wa Tanzania witabye imana ku munsi kwa gatatu ku mugoroba ari nabwo byatangajwe kuri uyu munsi ndetse uwitwa Siluhu mama Siluhu yamaze ku kurahirira kuyobora Tanzania warusanzwe ari vice perezida urupfu rwa John Pombe Magufuli nk'umuntu wabaye cyane muri Tanzania cyangwa se nk'umuntu umuzi Sheikh ni gutse warwakiriye mbere na mbere n'urupfu nta muntu numwe rutababaza umuntu wese ufite umutima unahagacira ibintu agomba kubabazwa n'urupfu rw'uyu mugabo ntabwo nzi icyo navuga hari ibintu mbese biba birenze ibyiyumviro by'umuntu hari ibintu biba biremereye hari ikintu cyiza abaro babyita mudhishe ikintu kiremereye gikanganye gishitura cyane umutima w'umuntu ejo nyumva iriya nkuru y'urupfu rwa John Pombe Magufuli uba hari ibintu ubanza kumvuga ugahakana ubona atari byo ariko nkomeje gukurikira ukuntu ibinyamakuru bikomeye bigenda bigaragaza nyuma yaho nza no kubona ijambo rya muri ya mudamu madam Samia uri ya Suluhu Hassan niko yitwa ndavuga ati nta kundi byabaye twe rero nk'abayisilamu mbere na mbere iyo umuntu yitabye imana turavuga duti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bisobanuye iki inna lillahi bisobanuye mukuri twavuye ku mana wa inna ilayhi raji'un kandi ni naho tuzasubira mukuri twavuye ku mana kubera ko imana iratubwira iti minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra imana iti mukuri mutaka niho twabaremye ni naho tuzabasubiza ni naho tuzongera kubakura bwa nyuma kubemera izuka n'abayisilamu baragembera aho nicyo nshaka kuvuga rero ni iki ku mana niho twavuye twese twavuye kuri adam yaremwe nande adam yaremwe n'imana twese rero twavuye ku mana kandi ku mana ni naho tuzasubira icyambere rero twebwe twumvisha umuntu yapfuye yaba ari umuyisilamu yaba atari umuyisilamu turavuga duti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un icya kabiri umuntu wese wakwitaba imana mu dini w'islam turabyubaha ndetse tukanabiha agaciro umuntu kuba yakwitaba imana naka kavura kaba kari kutuzira burya mu kiganiro wari umugisha wambwiye ko ari umugisha hari hadithi navuga yuko iyi mvura iri kugwa buri gitonyanga kimanukana n'umumalayika buri gitonyanga kimanukana n'umumalayika iyo iba nyinshi uwisilamu utoza umuntu kuyihunga akayivamo kubera ko ushobora kukurwaza njye nashaka ko duhaguruka reka dufate wenda akaruhuko gato ngo tuze gukomeza aho gatoya turi ahandi tutanyagirwa cyane twari turi kuvuga rero ku rupfu rw'umuntu wese mu buyisilamu turabyubaha imana muri Qur'an iratubwira iti walaqad karramna bani adam mukuri twahaye icyubahiro mwene adamu ntabwo yigeze avuga umuyisilamu Qur'an ntabwo yavuze umuyisilamu yavuze twahaye icyubahiro mwene adamu no muri hadithi igihe kimwe bacishijeho umuyahudi witabye imana bacishijeho ijeneza ye
Ijeneza ni iki? Ijeneza ni umurambo. Bacishe umurambo we faqama an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Intumwa y'Imana itiyaguruka. Nabo bari bahagararanye bagiye kubona abona arahagurutse arahagaze. Abasahaba abanyeshuri be barikanga baramubaza bati ya Rasulallah imru'un yahudiyun uyuhagurikiye ko ari umuyahudi. Ijambo yabasubije yarabwiye ngo alaysa huwa insan, ese we ntabwo ari umuntu, ntabwo ari kiremwa muntu. Ibyo ubwabyo ni nko guhesha agaciro umuntu wese witabye Imana. Iyo rero bigeze no ku muntu rufitiye akamaro community cyangwa se abantu muri rusange, biba ari ibindi. Narindi gukurikira rero mbona madame Samia Suluhu, ubundi ijambo Suluhu abarabu ni ijambo riva mu cyarabu. Mu cyarabu bavuga sulhu. Sulhu nubwi ubundi nukunga, igikorwa cyo kunga abantu bafitanye ibibazo cyangwa se tubyite reconciliation cyangwa se ubwiye kunga abantu ubwiyunge nko wabyita. Suluhu ni watanze liriya tangazo agaragaza yuko nyakubahwa John Pombe Magufuli yagize gute yatabarutse yitabye Imana. Cyari ikintu rero gikangaranye ku muntu wese wakurikira uriya mugabo. Mbere na mbere uriya mugabo yari perezida wa Tanzania, niwe perezida wa mbere wa Tanzania upfuye ari perezida. Abandi bose ba perezida mu mateka ya Tanzania nta n'umwe wigeze ujya ku butegetsi ngo agere gute apfa akiri kuyobora. Uyu niwe upfuye yageze gute akiyobora. Yaragitangira manda ya kabiri ndakeka arayimazeho igice cy'umwaka cyangwa se amezi atanu. Nta n'amezi atanu yarengaga ari ku buyobozi, yari iminsi 120 cyangwa 120 ingahe. Kuba rero yitabye Imana agitangira manda ya kabiri, hari ibintu ngira ngo turebemo twigamo, ari byo twita wakafati, tumwe mu tuntu dushobora kuba twakwireba muri uru rupfu rwe. Mbere na mbere turebe kwanza muri manda ya mbere uyu mugabo yari inde. John Pombe Magufuli cya mbere ntabwo yari umuyisilamu, ntabwo yari umuyisilamu. Abateze amatwi bumve kano kantu, umuntu ashobora kuba atari umuyisilamu agakora ibyiza biruta n'ibyo umuyisilamu yakora, abikorera community, ntabwo mvuga we abikorera Imana ye. Community yo tuvuga community nose abantu igihugu cyamo abasilamu gusa, haba harimo abantu bose, haba harimo malahida batagira idini batanemera ko Imana ibaho, haba harimo abakristo nasara, haba harimo abayahudi alyahud, haba harimo aswabiun abagumye kuri kamere y'abakurambere babo Imana basengaga, haba harimo albuziyun abasenga buda, haba harimo alwathaniyun abasenga ibishushanyo ibibaje, haba harimo orthodox baba barimo, haba harimo abadive, haba harimo abaprotestant, haba harimo abadepr, haba harimo abayehova, haba harimo impande zose muri community. Uriya mugabo rero igihugu cya Tanzania yahoraga cyari igihugu kirimo impande zose zishoboka, cyari igihugu kirimo abayisilamu bari benshi n'abakristari benshi, ubundi abandi bajyaga babona 50-50. Uyu wagereranyaga abayisilamu sibo benshi muri Tanzania. Iyo ugiye kureba aka kanya current cyangwa se igereranya ry'aka kanya wavuga ati ni benshi, nubwo hari abagaragaza yuko ari 50-50, hari n'abandi bavuga ati abayisilamu bamaze nko kugera kuri 60 kuruta abandi basigaye. Icyo nshaka abayisilamu ni benshi muri kino gihugu ariko kirimo n'abatari abayisilamu. N'uwakiyoboraga yari utari umuki? Tanzania igira gahunda yuko abaperezida bahinduranya. Iyo perezida uje aje ari umuyisilamu, ukurikiyeho n'itegeko agomba kuba atari umuyisilamu. Vice perezida? Ntabwo ndagera kuri vice, turi kuba perezida. Iyo perezida uriho kuri ino manda aje akayobora ari umuyisilamu, umusimbura ni ngombwa agomba kuza atari umuyisilamu. Niyo mpamvu urebye uwabanjirije Magufuli yari inde? Jakaya Kikwete yari umuyisilamu. Siko bimeze, urebye uwabanjirije Jakaya, yari umuyisilamu. Yari inde? Yari Mwinyi. Mwinyi ntabwo amwumvaga. Urebye uwabanjirije Mwinyi ntabwo yari umuyisilamu. Gutyo ugiye ugakomeza ugera kuri inde? Mwalimu nde? Julius inde? Nyerere ntabwo yari umuyisilamu. Gutyo uhereye kuri Nyerere ukaza ukareba umusimbu yari umuyisilamu, wasimbuye uwo ngo umuyisilamu yari umukristo, wasimbuye uwo yaje ari Jakaya Kikwete. Jakaya Kikwete avuyeho hasubiraho umukristo. Gahunda niko Tanzania buriya ikora kugira ngo abantu bose bibone mu buyobozi. Icyo nshakamo ni iki noneho? None ikindi kintu, iyo haje umuyobozi cyangwa se perezida akaza ari umuyisilamu, vice agomba kuba atari umuyisilamu. Jakaya Kikwete ariho, vice we ntabwo ari umuyisilamu. Pombe cyangwa se John Pombe Magufuli aje akaza ari umukristo, uwari uri vice we yari iki? Yari umuyisilamu. Ariho n'umudamu witwa Samia. Ubu ni uvuga ngo Samia kakanya akaba ariyo wagize gute wahise winjira mu buyobozi bw'inzibacyuho kubera ko wari umuyobozi yitabye Imana atarangije manda ye. Uyu mudamu anabyungukiyemo kubera ko yinjiye mu buyobozi akibura imyaka ingahe? Imyaka itanu. Magufuli rwose nta n'ubwo umwaka umwe yari yagize gute yari yawurangije. Urumva ngo agiye kuyikubita, ahubwo anitwaye neza imyaka itanu ishobora kurangira agahita akubita gute? Agahita abagandi babyita kubaka runu.
bagahita mukubitira akaruru akaruru no kuvuga ngo ni votes bakamushakira amajwi ashobora no guhita afata indi tano Sheikh tutaragera kuri mama Samia Hassan afite gahunda yihariye cyane ngira ngo kare turi kumwe mbere yo kuwinjira mu musigiti warukurikiye umuhango kuri TBC muri Tanzania uri kumbwira uti uyu madam Hassan arakomeye cyane muri Tanzania we turaza kumugarukaho urupfu rwa Magufuli ni bihe bintu bitatu abanyafrika cyangwa se abanyarukuriki iki kiganiro wese bitatu kwiriye gufata nk'impamba Sheikh urakoze cyane cyambere Magufuli yari president w'abantu bose Magufuli unyumvikano kano akoreye ibintu abayislamu bo muri Tanzania Jakaya umubanjirije atigeze ngo akora abakurikira barabizi n'abari Tanzania barabizi b'abayislamu uwari umuislamu wabanjirije Magufuli ariwe Jakaya Kikwete ibintu Magufuli akoreye abayislamu nta mu president numwe mubanjirije Magufuli wigeze abikora uno mugabo umutima yarafite imana niyo yiremera imitima buryo y'abantu buri ruhande rwose rurarize yaba ari abagaturika bari Tanzania abapadiri ba musenyeri barijijwe n'urupfu rw'uyu mugabo ku rwego rurenze yaba ari abayisilamu barijijwe n'urupfu rw'uyu mugabo uyu mugabo si ntabwo burya ni kumwe harabona abonye abandika muri komisiyo bavuga ati abeza burya disi ntibaramba ibintu yakoze muri ya myaka itanu ayoboye wagira ngo ni nk'umuntu disi wari wifitemo akantu bita ilham sign y'uko urupfu rw'ishenge rwegereje n'umugabo ikintu cya mbere amaze kujya ku buyobozi ikintu cya mbere yakoze yarwanye ku kintu bita kuzamura ubuzima bw'umukene uri hasi niba warakurikiye amakuru ndakeka arabibonyaho ku buryo Magufuli kubura kwe muri public batamubona icyumweru by'abagari ikibazo nyine ni na mpamvu muri bino by'umweru bibiri abuzemo ari nabyo apfiriyemo abantu guhwihwisa ku rupfu rwe byatangiye na mbere yuko bitangazwa kubera iki ni umuperezida w'abantu ubundi hari umuyobozi witwa yuko ari umuyobozi w'iki w'abantu wibena mu bantu ureba umuntu ubabaje cyane cyane kuruta abandi hari umugabo wigeze kuyobora idini y'uwisilamu witwa Umar ibn Abdul Aziz ubundi mu mateka bamwita al khalifatul khamisa subhanallah yakoreye ibintu w'uwisilamu biteye ubwoba cyane yinjiye mu byo bita baitul mal ubu ikigega cy'umutungo w'abayisilamu nka banki ya isilamu asohoramo imitungo amenya umukene wese wariho ku gihe cye kugeza ubwo byagezaho umukire yashakaga gutanga sadaka ni ituro ashaka kuwafasha w'umukene hakabura umuntu n'umwe yakwemera ko afashwa bitewe n'uko abantu bageze aho buri wese aboneye umuhagije ariko uyu nawe nyine yari afite abamurwanya birumvikana na Magufuli yari afite abamu opposers abamurwanya birumvikana umuntu wese ukora ibintu bizima urwanya ruswa urwanya karengane urwanya amahugu agomba kugira nawe abamurwanya abamurwanya bari abakozi ba shitani n'undi birumvikana ntabwo ushobora kuba umuntu yaza ngo arwanye ruswa arwanya karengane arwanye amahugu arwanye ibi bintu byose byo igifi kinini kumira igito uretse yuko n'umuntu agomba kurwanya kaba abamurwanya boherezwa na shitani birumvikana na Magufuli yari afite abantu batamwiyumvamo birumvikana kubera ko Magufuli akimara kujya ku buyobozi n'iki yarebye ba bantu bahunitse bya mirenge arabye ati muzana amafaranga tufasha abababaye hari umwe mu bagabo witwa wigize kuvuga ngo igihe cyose uzajya mu gihugu cya Islam ugasangamo abakene benshi cyane bababaye ku rwego rurenze uzamenye ko harimo abakire barya imitungo yabo iyo ni ijambo ry'umugabo w'umuhanga ni ngombwa ahantu hari abakene ubundi mu buyisilamu mu mutungo umukire atunga haba harimo ukuri k'umukene ubwo ni ubuyisilamu isi aka kanya iyobowe n'icyo bita kapitalisme ntabwo ari ikintu gikora ngo buri wese ngo ni ngombwa atunga amafaranga la hakora uwagize gute atungwa n'uwagize gute n'uwayakoreye n'uwayagezeho ntabwo ari buri wese ngo tujye no gushaka uri muri ka kazu k'ibyondo ngo nawe tuzamure ubuzima bwe nawe tumuhe ku byo dutunze reka iyo ntabwo yitwa kapitalisme iyo ni communisme ari nayo yari hehe Libya Kadhafi ku gihe cye umuturage wa Libya yari afite uburenganzira gutunga inzu igihugu kimuha avutse inzu yawe ukaba uyifite uzabamo wajya kurongora igihugu kikaguha inkwano uzaka umukobwa ndetse igihugu kikazajya kikwandikira n'ibigutunga bya buri kwezi amafaranga y'umushahara kandi niwe udakora kugeza upfuye umuzungu rero buriya kubera ko ari nawe udigitoringa isi ayiyoborera kuri computer iyo amaze kubona abantu nk'abo babayeho neza ajya kwanza mu bwenge bwabo akagira utuntu abereka ntimureba ko uyu no mu perezida wanyu nawe adashaka kurekura ubutegetsi ntimureba ko no mu perezida wanyu ari dictator ntimureba ko no mu perezida wanyu ayoboza igitugu uyu muntu nimureba ibibi bye agerageza kububakamo kubona ibibi by'umuyobozi byinshi kuruta ibyiza bye abaturage ba Libya batangiye gute sasa bamaze kurengwa bamaze guhaga ugiye kurongora inkwano z'igihugu zirahari ahabwa
inzu ubamo y'ubuntu amashuri nayo nayibagiwe Libya umwana kuva atangiye kwiga nursery primary secondary university masters doctorate byose Libya ntabwo byari bihari byo kwishyura ubuntu kwivuza ubuntu kugeza umuntu apfuye amashanyarazi ukoresha amazi ukoresha umuzungu ntabwo rero ibyo yashyigira reka abantu batekanye ni ngombwa umuzungu agomba kuza kandi iyo umuzungu aje oya ntabwo ajya mu bayobozi bayoboye gutya ajya mu buhasi bamwe shenge batabasha kuba bareba kuri aya ati niwe rakuno ngo adashakure kuri ubutegetsi imyaka 40 nabayobora mwebwe ni gute mwemera kuyoboga imyaka 40 aveho baratangira ati ntabwo nabyo dushobora ntabwo bishoboka ugomba kuvaho kajyaho nabandi nibindi nkibyo byose umurengwe ubu ngo bakakanye agenda usore Bengazi yakakanyu irebe amari aramanuka wajyaho ni mu gishanga Bengazi yo kugiye cya Kadafi mbere y'imyaka 12 genda irebe muri za 2007 2005 na Bengazi yakakanye amari aramanuka kandi ntabwo ari aho honyine tugeza Sudan kuri al-Bashir amateka murayumva ese Sudan ya mbere y'ibire bibazo bya Thawra kwigaragambya yari imeze gute niki cyatumye abaturage batangira kwigaragambya izamuka ry'umugati politiki yabyo byatangiye gute byarangiye gute akakanye ubutuvugana ese nyuma ya Bashir bimeze gutungubo ni ibihugu kandi byose nusha kugeza Iraq nusha kugeza Syria nusha kugeza hehe ni kuri umuzungu asenye ibihugu by'abantu babayeho neza tugiye rero na za naho dusubiye muri Tanzania Magufuli yari president ushaka cyane cyane kureba ubuzima bw'umuntu wo hasi cyane cyane mu bintu yagiyeho bya mbere yarwanye nabyo ambaje ibintu bitatu cy'ambere kuzamura ubuzima bw'umuntu babaye niyo mpamvu videos twarazibonye amanywa nijoro atembera mu migi itandukanye areba mu byaro bitandukanye ashaka kumenya umukene akagenda akagira iminsi we yicara baza n'ibirego ngewe natwaye ikibazo cy'ubutaka bwanjye kuri meya wacu ibi nibi kugeza n'isaha ahubwo nako nari mfite barabinyambuye undi nabati nacuruza gutuntu baratuncapura agahita ko kanya tumizaho ushinzwe iyo ntara cyangwa se ushinzwe ako karere ushinzwe uwo murenge ngwino kurikirana ikibazo zana amafaranga y'umuntu nona kandi we ni fire nako kanya ntabyo kuvuga ngo reka ngende maze bigira ako kanya zana amafaranga rimwe na rimwe niyo yazaga nta yafite akabwira ministre baraho mwese muteranye teranye turanye ikibazo cy'uyu muntu uwo ni Magufuli Magufuli yagiye kubiyobozi president wa Tanzania yahembwaga amafaranga agera mu kigeranyo cya miliyoni zirenga 15 z'u Rwanda buri kwezi Magufuli ku mushahara we w'ukwezi nka president yarawugabanyije mpaka ugera kuri miliyoni enye zonyine gusa ibi bwabyo bitwigisha isomo yuko ntabwo yarashyize inyungu ze imbere ahubwo arashyize imbere inyungu z'umuturage wo hasi shenge kwemera kugabanya umushahara we kwemera kutarya amahirwe yumva ibibazo by'abantu kwemera gukurikirana abasahura igihugu kwemera gukurikirana ibi nibi binibi biriya byose nibikwereka insaniya umutima w'umuntu yarafitiye abantu niyo mpamvu amarira yarizwe yari menshi nange wicaye kuri kamera yamanutse ari menshi cyane ntabwo ari ukwirara buri muntu wese uzi Magufuli wamukurikiraga amari yamanutse ari menshi ugiye kureba umuhanda wa gari ya moshi yakoreye abatanzania cita urawureba bikagupika kurenga ni umuhanda udakoranywe ubujuru bwari bwo ni umuhanda wakwikorera nawe ubwawe ni umuhanda ukomeye ku rwego rurenze cyane va ku muhanda wa gari ya moshi imihanda indi inyuragurana iyo hejuru niyo hasi uyigeramo ukagera ni Burayi Magufuli yaragiye yubaka Dar es Salaam ashyira miriya mihanda urabireba bikagucanga ntabwo ari ibyo gusa rega ugiye ukareba n'ibindi bikorwa byinshi yagiye n'amapots menshi yagiye yagura ibyambu urabizi ko Tanzania ubukire bwayo n'ubukire bwubakiye kuki kubyambu byubakiye ku nyanja baturanye na Indian Ocean inyanja y'Abahinde ubutunzi bwa Dar es Salaam cyangwa se ubutunzi bwa Tanzania muri rusange ni ubutunzi cyane cyane bakura kuki ku mazi n'ibiki ibintu ama containers yinjira n'ibiki byose yubatse amagare imodoka zugamamo yatunganyije ibintu wabara tuve kuri ibyo tuje ku Islam akamaro ya Bomariye Magufuli umwami wa Maroc unyumve neza hanga umwami wa Maroc bamwita Muhammad Sadis Muhammad wa gatandatu iriya miryango y'abamurabizi bifite uwa mbere wa kabiri wa gatatu ibintu nk'ibyo nkuko twiga mu mateka muri history twize ibyo bita ubufaransa France warabyize muri history revolution twizo bita King Louis bamwitaga ngo ni the 16th wa 16 buriya amategeko y'ibwamusanga arimo abantu bagenda bayobora bagenda bagira imibare cyane cyane na farao ku gihe cya Mose ntugire ngo ni farao umwe burya mu Misiri uhabaye farao ubundi ni abami imiryango y'abami bitwa ba Firaun bose bitwa ba Farao Farao uriya nawe yari Farao wakanga yari afite nimero sibyo aha ngaha naringiye kuvuga kuki umwami wa Maroc Muhammad Sadis
subhanallah uwo mwami yaje no mu Rwanda ariko cita ni umwami w'umukire ni umukire ntago ari umukire ni umwerwe mu bakire ba mbere muri Afrika zamo ejo bwo nandi gukurikira icyegeranyo cy'abo president bakize muri Afrika bamukize kuri first wa mbere afite umutungo ubarirwa muri miliyari zirenga 5 z'amadolari uwo ni uzwi akagira izindi zahabu zindi bavuga zitazwi zibarirwa muri miliyari zirenga 15 z'amadolari kuri kumva ayo mafaranga cyangwa imeshi cyane uri kumva amafaranga cyida no muherwe ku rwego rurenze ajya Tanzania yabajije Magufuli uwo ari kubaza no umuntu ari umuislamu shenge Mr President ni ikihe kintu ubona na gukorera wowe ntabwo nshaka igihugu mbwira icyo ushaka cyose bara cita bara bafite amafaranga twe ntabwo turabona ku mafaranga abami barakubwira ni icyo ushaka mu buzima wowe miskini akwita miskini wowe ni icyo ushaka mwami wa Maroko arazwe si yose iramuzi icarana n'umwami wa Saudi akicarana n'uriya wa Qatar akicarana na ba Dubai na za Bahrain abakire bakicara bakaganira ni icyo ushaka ko nagukorera uzi ikintu pombe yavuze Magufuli yaravuze ati ngende ashaka yuko wubakira abayisilamu umusigiti Allah ibyo bwabyo birarenze mbese uriya mugabo ramuri ukase uyu mugabo uyu mutima ni umutima nyabaki ndashaka wubakira abayisilamu umusigiti uzaba ari umusigiti wa mbere muri East Africa yubakiye abayisilamu umusigiti nubaka kanya ubugiyemo nta musigiti numwe muri aka karere kacu shyiraho Kenya ushyireho Uganda ushyireho Burundi ushyireho hani wacu ushyireho Kongo nta musigiti n'umushobora kugera kuri musigiti yubatse n'umusigiti urenze uko nawo gusobanurisha munini mwiza itapi byose zakoreza Maroc nkuko muri Aljazair Algeria ubu ngubu hari umusigiti wubatswe niwe wa gatatu havuyeho umusigiti w'Imaka n'uwa Madina niwe wa gatatu uruta n'ubunini umusigiti wa Baitul Maqdis muri Palestine hari uri abarwanira intambara zitajya zirangira Magufuli na ubakira umusigiti abasilamu ikitegerezo imyaka yose yabubakiye umusigiti basenyaga quartier popo bakubita ubuzuba bushyira hasi bubatse ahantu ni quartier yose uwo ni Magufuli kuba isilamu ntabwo ari ibyo gusa hari ibyo bita Al-Hikma Foundation Al-Hikma Foundation iyobowe n'umugabo witwa Sheikh Kishki Nuruddin twagiye dukorana mu bikorwa byinshi bya dawa twari kumwe no muri Amerika tujya muri urugendo rwa 2018 muri New York New York ni n'izindi states zigiye zitandukanye Kishki hari gahunda bakoze nka Al-Hikma Foundation yo gushyiraho musabaka competition ya Quran abana bafashe mu mutwe Quran bava mu bihugu birenga 30 muri Afrika bigahuriya Dar es Salaam Tanzania bikajya gukompetinga muri Quran kurushanwa bagahura muri stade iyo musabaka iyo competition ibara muri stade stade za Tanzania stade bayita ngo hari stade yitwa uwanja wa taifa ishobora kwakira ibihumbi birenga 40 ngahe by'abantu 60 birenga njya nibuka nagiye muri 2017 niba ntibeshye icyo gihe nari nagiye mperekeje umwana ugiye guhagarara igihugu cy'u Rwanda twayinjiyemo tuyicaramo dukurikiriza competition iyo musabaka icyo gihe yari yabaye umushyitsi mukuru yari nde yari prime minister nawe ni umuislamu ubundi gahunda ya Tanzania ubuyobozi bwabo baba harimo abayisilamu n'abatari abayisilamu bamwita gute prime minister wa Tanzania Kassim Majaliwa ni wari umushyitsi mukuru icyo gihe wari waje kuvuga ijambo rikuru aravuga ati noherejwe na his excellence ari wende John Pombe Magufuli yanyohereje kugira ngo nze muvugire ijambo rye ananyizeza yuko umwaka utazaba ari abari kumwe nawe cita ntabwo mbeshye umwaka wakurikiyeho 2018 yari yigiziye mu nyeke yari yiyiziye muri iyo competition yanavuze ijambo yatanze ubutaka yahaye ubutaka abayisilamu bwo kubakaho ibikorwa bya kisilamu bwo kwagura ikigo cya Al-Hikma Foundation urebereye ko ku nk'uyu mugabo yagiye mu ikanisa Magufuli ikanisa kwa musenyeri ku musaseridoti ageze yarababwira ati ndashaka yuko dukoteza amafaranga yo kubakira abayisilamu umusigiti ibaza ariko icyo kintu kujya gufundraisinga amafaranga kugira ngo yubakire abayisilamu umusigiti abikoreye hehe church ni kanisa kandi uwo nawo barawubatse nawo mwiza cyane uteye ubwoba uwo niyo rero ni Magufuli ku bijyanye n'ubuyisilamu wamuvuga ntiwamurangiza
point ya mbere twamuvuzeho ni kuri point ijyanye no kuzamura ubuzima bwande bw'umuntu uri hasi cyane w'umukene. Point ya kabiri point ijyanye no kuzamura ubuzima bw'abayisilamu. Point ya gatatu kurwanya ruswa. Mu bantu barwanyije ruswa cyane muri kira gihugu no mu byatumye ubukungu bwa Tanzania buzamuka cyane. Kandi rega bino bihugu byacu bya Afrika shenge. Iyo ubukungu bw'igihugu buzamutse umuzungu arababara. Ntose umuzungu ugira ngo abakeneye iterambere ryacu rya tare kare. Ni igihugu cyose gitembere muri Afrika umuzungu ahita byivangamo. Reba muri Afrique de ntangiye kuvuga igifaransa kandi atari uwe mirwange. Muri Centrafrica. Centrafrica. Kira ni igihugu gituwe n'amashyamba menshi cyane. Mu mbuto bafite zera cyane harimo icyo bita imyembe. Uzi ukuntu umufaransa yabwiye abaturage muri Centrafrica? Yarababwiye ngo iyo muri imyembe niyo mpamvu murwara malaria, imyembe itera malaria niko yababwiye. Ntimuzongere kurya ku mwembe. Umufaransa yakoze iki nyuma yo kubabwira ko imyembe itera malaria? We yakomeje kuzajya aza agasarura ya myembe akayitwara mu Faransa agakora ji akazigurisha aba Centrafrica. Ariko urumva uwo bita umuzungu? Imyembe itera malaria agafata ya myembe akayitwara agakoramo ji n'izabagurisha. Nonese Centrafrica si igihugu cyakoronijwe n'Abafaransa? Ni izina ryacyo uracyumva n'ururimi rurimo igifaransa kiravugwa? Mu bantu bakoroniza nabi Abafaransa ni aba mbere muri uyu mugabane. Hari abasore twiganye ku ishuri hari Saudi Arabia bava muri Algeria muri Algeria. Barakubwira ngo iyo bakubajije ngo mwakoronijwe n'abaki ukavuga nk'umwongereza arahubye ati gwenda gushimira Imana. Ati kuba mutarakoronijwe n'umufaransa. Umufaransa aragukoroniza kugeza ku rwego rw'uko n'ururimi rwawashaka yuko utazarumenya n'uvuka. Ubu ngubu aka kanya ubu tuvuga n'abana bavuka muri Algeria muri Algeria. Hari abana bavuka bazi igifaransa batazi icyarabu kandi ari abarabu. Kurumva umuntu. Ni nko kuvuga ngo mu Rwanda umwana avutse atazi ikinyarwanda ariko azi igifaransa. Urumva ariko uwo muntu ariko aragukoroneza akagusahura ibyawe akanakwica no mu mutwe. Ku buryo ashobora no kugusigura colonized mu bitekerezo byarapfuye udashobora no kugira icyo wigezaho. Niyo mpamvu igiye kureba ibihugu byose yakoronije umufaransa muri Afurika. Nibyo bihugu bya mbere usanga byirirwa mu bibazo, byirirwa mu bukene, byirirwa mu biki byose. Ugiye kureba ibihugu umufaransa yakoronije ibihugu bisubira inyuma cyane kwa koroniza nabi cyane ngaho nose reba abasantrafi ni muri imyembe mu rwara malaria akaza akabacuruzaho za jiza ya myembe yabo yabo. Leta y'u Rwanda bigenje gute yagiye Centrafrica irabwiye ati muri ino myembe ni mu rwara malaria dufite abadokteri bazabavura niko babigenje. Ubaka kanya niko gahunda imeze. Ubu abasantrafrica baragiye imyembe yabo neza bafite icyizere muri bati nubwo itera malaria bazabatuvura. Leta y'u Rwanda itera malaria se byaheshenge babishe mu mitwe. Abantu ni bazungu iterambere rero ryinaha iwacu barisubiza inyuma cyane. Tanzania rero yararazamutse ku rwego rurenze cyane kugiye cyande cya Magufuli kuko mu bintu yarwanyije cyane no mu bintu bisubiza igihugu inyuma burya nicyo bita corruption. Ni nama mvi ntumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam muri hadithi ivuga ngo la'ana Allahu rashi wal murtashi. Imana yavumye umuntu wese utanga ruswa n'umuntu yihabwa. Mu Islam ruswa ntiyemewe. N'umuntu mu Islam utanga ruswa afite imivumo y'Imana. N'uyihabwa nawe arayifite. Kuko ruswa irimo amahugu, ruswa irimo gusubiza abandi hasi, ruswa irimo kwambura abandi ukuri kwabo. Reba iyo abantu batonze intuza line. Wari wagenda ahantu abantu batonze line. Hari line iva nk'ahandi kagere kuri kira gipangu. Umuntu akaza gutya agahita apfumbatiza nk'umusekirita kana atari kuwe nyamanza agahita yinjira. Wakwiyumva gute uri hari inyuma. Niyo mpamvu ibintu byose birimo amahugu ntabwo ubuyisilamu bubyemera. Magufuli yari ifitemo maayir criterias za kisilamu kandi atari umuyisilamu zo kurwanya ibintu byose bijyanye n'akarengane. Niyo mpamvu hari abakire bamwangaga cyane Tanzania kubera yuko yagize gute yagabanyije umuvuduko wabo bari bafite. Muri make icyo nakubwira niwe muyobozi wayoboye iki gihugu cya Tanzania akundwa n'impande zose zibaho. Magufuli yafataga inzira akagenda akicara ku vijiwe. Masoeri yari bita vijiwe. Vijiwe bari ibyicaro by'ikawa na tangawizi bya nimugoroba hariya mu biryo kujya ubibona wenda. Akajya ku kijiwe akicanana n'abasaza bakanywa. Hari n'aka video ka trendinze cyane urakaze. Ari kunywa ikawa. Iyo ni tawadu no kwicisha bugufi ku rwego rurenze cyane. Nabonye ari kwiyamama. Ari kurya ikigori ahagaze mu kigori cyo akiri inshuro nyinshi cyane rwose ari nigiye ageza habigira umuco rwose akajya yivugira speech agifite. Bira byose yagiraga ngo n'amasamaki yo ku muhanda zoti nangahe. Ndakubwiza ukuri ugiye kuvuga Magufuli wavuga bukira. Kandi ikindi kintu namukurikiyeho nuko ni umuntu wigiye ibintu bya chimie. Ni umuntu w'umuchemist yize science. Ariko uburyo yize science n'uburyo yemera Imana njye nibyo byancanze. Kuko ubundi abantu biga science cyane bagera hejuru bakayihakana ko nta mana ibaho. Ariko we yarayize science ageze ahubwo none bimwongera kwemera Imana. Yemeye Imana mu bihe bya corona arabibonye cyane
yahamagariraga abantu kwizera Imana. Yego nibyo ntabwo yashyigikiye udupfukamunwa nkuko wende ibihugu byinshi byagiye bidushyigikira. Biri no mu byatumye nyine umuzungu ntabwo nawe yakwemera kurara kabiri uzanye ibyo kumurwangiriza gahunda z'agapfukamunwa ntabwo bishoboka. No kuvanga agomba guhita haguruka kataka bikomeye cyane. Aravuga ati wowe haraka video mperutse kubona kari mu cyongereza umugabo avuga ati twohereje miliyoni 27 z'amayero muri Tanzania kugira ngo dushyireho ingamba zo kurinda abantu corona. None hari umwe mu bantu twumvishe tubwira ati igihugu nta ngamba kizafata kubera ko nta corona ibaho. Ati rero ntabwo twari kuhagara ngo tubireke gutyo gusa. Turi kumwe. Bagombaga rero kuba babishyira makaboko kabo. Bara nago nyenya mbizera bari. Muri Swahili? Eh? Ngo corona ime corona. Ntabwo ndakumva ko ngako. Almuhimu ikintu ushaka kuvuga ntabwo umuzungu yakureka rero. Iyo amaze gutegura ikintu nkakiriya cyane cyane akagishyiramo imbaraga z'inyinshi cyane, wowe ukaza ukamubwira ati wapi, akenshi ntabwo ashobora kuba ya. Kandi ikindi kintu numvishe nuko uyu mugabo kubera umuterega buriya politique cita ni kintu buriya kindi. Politique itandukanye n'amadini. Iki kintu abantu bajye banakimenya. Ibi niyo kuzana Imana ntabwo muri politique ariko bimeze. Politike ntabwo umupolitisiye ntabwo ari umupasiteri burya baratandukanye. Iyo uri umupasiteri uzanamo iby'Imana n'impuhwe. Ariko politike ntabwo ntahihurira n'ibyo ngibyo cyane cyane. Ni nayo mpamvu hari amakuru nigeze kumva ngo Magufuli yigeze kurogwa inshuro zigera kuri ebyiri zose bashaka kumwica. Akabisimbuka. Ariko umuntu wese mwiza, umuntu wese ushaka ubutabera, umuntu wese ushaka ukuri, umuntu wese ushaka kurwanya akarengane, umuntu wese ushaka igihugu cye kizamuka. Umuntu ushaka umuturage azamuka, umuntu ushaka ko abantu biyubaka bakaba beza. Ntabwo umuzungu ashobora kubarangwa byishimira abadan. Kuko umuzungu ikintu cya mbere kimubeshejeho ni ubujura, ibi birazwi. Kubera ko urabona abarabu nibo bafite ubutunzi bw'isi. Umuzungu icyo akora ni ukubasahura. Ubutunzi bw'abazungu se babukore. Ntaho nibyo basahura mu barabu. Ngiye hari ibirombe bigize kunyerekana ngiye Texas. Birimo essence muri Texas. Ndabaza ati none se ibi bihugu ko tubizi ko atari bihugu bifite mineral resources zabyo kamere zizi essence tubona bakuyeho zino essence barakubwira ati yana ama essence biba mu bihugu by'abarabu baragenda bagakiramo umuturage bakamushyira akajagari mu mutwe agatangira kwanga mu muyobozi we agatangira guteza akavuyo intambara zikarota bakaza akavoma essence akayitwara cyangwa se umuzungu akaza akubwira ati mwene nimuduhereze essence tubarindira umutekano nkuko no kuvuga ngo ninde surinda umutekano wa Saudi Arabia umunyamerika birazo iyo bavuze umunyamerika wumva ndariko mu Israel Musad abo nabantu bagendana ukanya Tel Aviv itumva kukanya yavuze mu America umunya Israel yavuze ubukire bw'umuzungu tayari abigenjiza mu nzira yo kurinda umutekano w'umwarabu ashaka kuba atari inzira yo kurinda umutekano w'umwarabu yabuze aho yinjirira ateza akavuye mu maturage agaye ati mwe murana mutari inyuma muve muri ibyo bintu bya antikite zanyu mutere imbere bakanga ubuyobozi bagateza akavuye intambara zikarota ubukene ubukire mu bazungu tayari yo niyo CSIS hanyuma Sheikh tukiraho ngaho n'ubundi hari speech z'abaperezida zitandukanye mu madiskuru ya perezida John Pombe Magufuli ni irihe jambo wigiyeho mu buzima bwawe ryagukomeje cyangwa se n'umunsi ku munsi ufatira uvuga uti perezida uyu n'uyu nk'uko bashima mwarimu Julius Nyerere mu ma speech yagiye atanga atandukanye kuri Magufuli ni irihe jambo ryagusigaye mu mutwe wowe mu yo yavuze Magufuli yavuze ibintu byinshi cyane kandi byinshi byubaka uno mugabo rega nakubwiye cyitu giye no kumuvugaho muvuga amasaha n'amasaha nta nubwo namuvuga ngo murangize ibintu yavuze ni byinshi wenda muri byo nshobora kuguhereza no mu magambo yakotinzwe cyane cyane aranabikwa cyane cyane akazarindwa nta n'umuntu uzayibagirwa yaravuze ati nemeye kuba igitambo cyo kugira ngo ubuzima bwa maskini bwo hasi mukene azamuke nabeho ariko uzi ikintu bita sacrifice kuba igitambo ya sacrifice inzu ubuzima bwe yarabutanze kugira ngo ariko mukene abeho no mu magambo yaravuga ati muzanyibuka kandi ni munanyibuka muzamenya yuko nari umuntu mwiza ntari umuntu mubi kuri mwebwe ikindi kintu burya cita ariyo umuntu iyo ari mu minsi ye ya nyuma avuga amagambo ajyanye n'ibintu bigiye kumubaho ariko mudashobora kuba mwabimenya ako kanya ahubwo yapfa mugahita mubihuza n'amagambo yagiye avuga mu bihe bye bya nyuma aho mu mwaka we wa nyuma amazeho avuga ariko yapfa mugahita mubona aho tugiye duhuriye ni cya kindi cya kinsi incident cyabayeho almuhimu rero ngiye mu bintu mwibuka bikomeye ni umuyobozi wari ufitiye urukundo abaturage ni umuyobozi watanze ubuzima bwe ni umuyobozi watanze ubuzima bwe kugira ngo ubuzima bw'umuturage bugire gute buzamuka ni umuyobozi utarashishikajwe cyane n'umuzungu
nshobora no guhamya ko ari umuyobozi wagiye ku buyobozi agakora ingendo nkeya zishoboka cyane zo hanze ubundi Magufuli yigeze upfa kumva ibyo bihugu yatemberemo biri aho byinshi yari mu bantu ba mbere ibihugu mu bayobozi tuzi bi Afrika tubamo batagendaga yari umuntu wibera rwose muri Tanzania yewe no mu mazu y'abaperezida agiye ari muri Afrika akomeye ugiye kwinzu ya Magufuli n'umuntu wibera mu buzima busanzwe ntabwo nabwita chip wenda hari uwaguma mu chip ni nk'ibintu byacu ariko perezida bari ku rundi rwego birumvikana ariko ntabwo ari kuri rwa rwego rundi dusanzwe tuzi rw'abaperezida yaciye bugufi yari itanze yagaragaje urukundo yitangiye abantu be kugeza ubwo yarinze apfa avuga yuko yemeye kuba igitambo kugira ngo umukere abeho neza yego ni byinshi perezida John Pombe Magufuli akwiriye kwibukirwaho bitewe nuko ibyo yakoze byinshi nibigwi nibyo koko muri Tanzania biracyara amarira biracyara gahinda hari n'abatarabyakira bumva ko riza nkuru z'ibitangazamakuru ziraho nka z'ama fake news nibyo koko perezida yitabye imana ngira ngo hari na gahunda yabaye umunsi n'ene nshaka kugira ngo tugarukeho mu minota mike dusoza ikiganiro wari vice president wa Tanzania uwitwa Samia Hassan Suluhu ubu ngo yamaze kurahirira iki gihugu n'umuntu na naje gusanga ufiteho amateka atoroheje Sheikh ni umuntu kiwe Suluhu mbere na mbere amazina ye uko ari atatu yose ni amazina agaragaza yuko ashobora kubaza ava Zanzibar kubera ko ubundi aba Zanzibar bagiye babyarana n'abarabu no mu mateka yabize abize history murabize ari byo bita arab ubuzima bw'abarabu muri coast muri bira bigo byari byegereye nyanja Indian Ocean za Malindi muri Kenya ndetse no muri Zanzibar iyo ugiye kwarebwa rero usanga kubera ko abarabu baje kuhakorera business cyangwa se ibyo bita trade ubucuruzi mu myaka y'igihumbi gutyo na abarabu binjiye muri coast binjira Zanzibar binjira he bazana ibicuruzwa mu kuzana ibicuruzwa bazanye cyane cyane ibicuruzwa baraho bari bavuza Oman muri Israel haraho bita Said yari umunya Oman abanya Oman rero cyane cyane iyo mvuze asanga Oman na Tanzania afitanye umubano wa ndani umubano w'imbere cyane kwako ni ibihugu byinjiranyemo cyane umwarabu yazanye business cyane muri biriya bice amaze kubizana azana icyarabu niyo mpamvu ururimi rw'igiswahili cy'abantu ba Zanzibar gitandukanye n'igiswahili cy'abantu ba Dodoma cyangwa se za Dar es Salaam usanga abantu bazanze igiswahili cyabo kirimo amagambo y'icyarabu menshi amagambo y'icyarabu menshi kandi n'ura mudamu niho akomoka nk'uko nagiye mbyumva niyo mpamvu no mu mazina yuko ari atatu yose nta zina rya ry'ishinyafrika wumvamo yose ni amazina y'icyarabu Samia wundi mu cyarabu ni Samia Tun mu cyarabu niko yitwa ni izina rindi ryitwa Suluhu ni izina ry'icyarabu ryo Suluhu bisobanuye ubwiyunge nabigusobanuye kunga abantu suluhu harabo numvishe bigora abanyamakuru amwita ngo ni sahulu abandi ngo ni saruhu abandi ngo ni suluhu nuvuga ngo biva mu jambo sulhu naryo ni icyarabu igiye kuri reba ni izina rya nyuma ryo risoza ni rihe hasan iyo ugiye kureba hasan naryo ni izina rya rizwi mu barabu cyane rizwi izina ry'abayisilamu cyane cyane hasan nacyo ni ikintu cyiza nyine mu cyarabu Samia Sulhu Hassan yose ni amazina y'icyarabu uri hariho nawe n'umunya Zanzibar ugiye kumwitegereza cyane ni umudamu rero w'umuyisilamu ni umudamu wari umukozi ubundi ubusanzwe kuba vice president ntabwo ari ibintu by'umukino ubundi vice chairman abakora cyane kuruta chairman ubundi muri siyasa muri politique no muri administration uwungirije ni ubukora kuruta boss uri hariho ntibigutangaza ni nawe ubundi wakoraga akazi cyane cyane k'imbere muri office ahubwo muzi agasohoka he kuri field akajya muri abo bakene akajya kubahumuriza akajya kubwira ubizana miliyoni z'abandi wibye ariko uriya mukecuru nawe yicaye muri office ari gukora akazi dukurikije rero ibyo dushaka kuvuga ati uyu mwanya bamuhaye ntabwo ari umwanya w'iki ntabwo ari umwanya w'uko ntacyo washobora isobanuye ko afite experiences mu bintu namazemo cyane no muri Afrika ni wa mbere ugiye kuyobora muri East Africa mbabare kuko hari wa mugore ugize kuyobora Liberia no muri Ethiopia tamana rero no kuvuga ngo uyu mudamu rero kuba agiye kubigera muri iki gice cyacu cyo cya Afrika y'Iburasirazuba ni ikintu gikomeye cyane ariko ikindi twavuga nuko ubushobozi arabo ufite hari abantu bumiwe ati dore ari kunyura hagati y'ingabo ubuse ntiyagwa mudamu nkuri umaze muri siyasi no myaka abafite ubushobozi kandi akomeye cyane uko bayagira gute yayobora kandi rega y'umuntu ayoboye igihugu ntabwo ari ubukora gahunda zose z'igihugu reka igihugu gifite departments bafite ministries bafite ministry ishinzwe iki bafite abasenateri bafite abadepite bafite abameyers aho bose rero nabafatanya kugira ngo igihugu kigire gute kibeho kandi kigire imbaraga nibyo rero namuvugaho ndamwifuriza rero amahirwe kandi ni n'umugisha none ku bayisilamu proud turi proud yabyo kubera ko ni umuyisilamu mugenzi wacu niwe nanavuga ngo niwe mu president w'umugore wa mbere
ugiye kuyobora muri Afrika y'Iburasirazuba ari no muislamu ayo nanone umugore wa mbere uyoboye ari muislamu aha no muri Afrika ahubwo ari no muislamu ibyo ni nagaciro ku buislamu nanone dushobora kuba twamusabira ku mpana ngo izamuhe nanone kuzamura abayislamu kuko ari umuislamu impamvu insabye no duwa nokubera iki bono busabe naguhaye urugero ndakubwira nti Magufuli ntiyari umuislamu ariko ibyo akoze ahari abamubanjirije bavuyeho nacyo bumariye abayislamu no mubo abatanzania bakubwira bavuga Jakaya Kikwete baramuvuga cyane rwose babayisina ngo abaye turiya subhanallah baramuvumira kugahera bamwe bakamutuka bamwe barahari pe twaje tuganira bakakubwira ntacyo yigeza tumara kandi ari umuislamu mugenzi wacu bakundaga Magufuli ku rwego rurenze so n'uyu nguko kubera ko ari umuislamu ntibisobanuye ngo uwislamu nabwo wise bugira gute biya bisaba ngo tumusabire ku mana agira umutima nanone wibuka n'abagenzi be bo mu idini rye ariko hatabayeho guhuguza abatarimo abatari mu idini rye kuko uwislamu ntibwemera ngo kubera kuyoboye umuislamu uhuguza abaki kuguza abatari abayislamu ibyo rero nabyo twamusabira ko Imana yamukomeza muri uru rugendo akazagira imbaraga zo kubasha kuyobora kandi Imana ikazamukiza ibibi by'abazungu kuko ni byinshi cyane nubu ngo ni Sheikh Ashraf ndashyenga arakoze cyane kenshi tugana ku nyigisho ziyane ni dini ya Islam cyangwa se na Quran muri rusange ariko uyu munsi twagarutse cyane ku by'ingenzi wamenya kuri Magufuli bimwe mu byaranze ubuzima bwe ariko cyane cyane n'akamaro yabagiriye mwebwe nk'idini ya Islam muri rusange ndetse ni n'umurage yaba arizo mosque yubatse yaba iyo ngiyo yasabye umwami zose n'ubundi birumvikana nibyo agaciro gakomeye cyane twavuga ngo abanyatanzania bavandimwe abanyatanzania hari benshi mwatuye cyangwa se mufite inkomoko muri Tanzania yamwe mukomeze kwihangana biba bikomeye cyane urupfu niko rumera ngira ngo watangiye bivuga mu cyarabo burya hari ukuntu bigenda yo ubuzima bwarangiye hano ku isi wa murage wasize niyo mpamvu ari icyo gihe cyo kugira ngo umurage cyangwa se ibyo haraniye byiza bigirira akamaro abasigaye unasabye idua kugira ngo Madame Samia Hassan Suluhu azayobore Tanzania kandi afashe bwa busabe abayislamu mukeneye kugira ngo community y'abayislamu ikomeze gutera imbere umunsi ku munsi navuga ni Sheikh Ashraf ndayisenga reka tugushimire ku bw'iyi gahunda kandi Imana nawe ikomeze gufasha ikomeze guhimigisha na gahunda tegura zose ikomeze igere ku Banyarwanda nk'uko bikwiye reka ngushimire cyane cita kuri uyu mwanya wampaye kandi namwe ndabifuriza imigisha yego cita magic